Angio Maria, igitabo gisobanura Angio ya Maria, gukomeza. Agatsinsino kabikira Maria kaja kakajanjagura inzoka y'ukwikuza n'imitwe yayitabarika. Ah. Niba Maria ukungahaye mu butungane kugeza aho kizimyita irebero ry'ubutungane, ufite ububasha burenze urugero bwo gutanga ingabire, yaricishije bugufa agapfukama, umuja wa Nyagasani warushije bose kwiyoroshya urwanya ni kwiyoroshya umwanya n'imyifatire y'umurejeho bya bibihe be ubwironde, kubera akaba yareguriye Maria ibyiza bye byose bya roho n'ibihita kugira ngo abikoreshe uko ashaka, umureji akomeza kumukorera n'uwo mutima w'ubwitange busesuye se kwiyemeza kwiyemera. Akamenyero ko kwishingikiriza kuri Maria bitera byanze bikunze umureji impungenge, iyo agomba kwishingikiriza ku mbaraga ze bwite de ubwibone. Igitekerezo cyo gufatanya na Maria gituma twumva neza ko ntacyo dushoboye. Uruhare umureje yazana mu rugo bufatanye n'uruhe usibye intege nke ze e kwikunda. Hari iki cyo gukunda, hari iki cyo gukunda. Umureje warundukiye mu rukundo no kurangamira umwami kazi we, yashobora ate kumutera umugongo ngo yirebe ubwe? Efu kwihaza, intego zigamije ibyiza biruta ibindi nizo zigomba kwiganza mu bumwe bw'ako kageni. Umurejiyo yitondera guhorana urugero rwa Maria kandi akifuza kugera ku bwiza bw'umutima nk'ubwe. Ga je kwifuza no kwishyira imbere, utekereza nka Maria yiga iby'Imana byonyine, ntabona umwanya w'imigambi yo kwikuza cyangwa gushaka igihembo. Hash ugushaka kwacu bwite mu kumvira byimazeho Bikira Maria. Umurejo yirinda ibishuko bikomoka ku irari rye, muri byose agatega amatwi ibyo abwirijwe n'inema y'Imana. Mu kumvira byimazeho Bikira Maria, umurejo yirinda ibishuko bikomoka ku irari rye, muri byose agatega amatwi ibyo abwirijwe n'ineza y'Imana. Mu murejo wiyibagirwa by'ukuri, nta gishobora kubangamira ububasha bwa kibyeyi bwa Maria. Azamugwizamo imbaraga n'umutima n'ubwitange birenze kamere, bimugira umusirikare mwiza wa Kirisitu. Ibaruwa ya kabiri Pawulo intumwandikiye Timoteyo umutwe wa kabiri umurongo wa gatatu. Ushoboye umurimo ukomeye ahamagarirwa gutunganya. Inama yishimira gukora nta kintu namba ihereyeho. Ni mu busa Imana ikura byose. Tugomba kugira umwete ukomeye wo guharanira ikuzo ry'Imana kandi tukemera rwose ko tudashobora kurigeraho. Tuzikame mu nyenga y'intege nke zacu, turindagire mu mwijima w'ubutindi bwacu. Mu mutuzo tureke Imana idukoreshereze ikuzo ryayo ku buryo n'igihe izabishakira izabigeraho mu nzira zitandukanye rwose nizo tutashoboraga gutekereza. Maria yabaye igikoresho gihebuje cy'ikuzo ry'Imana kubera Yesu Kristo, kandi ubwe Maria nta na rimwe yigeze atekereza kwihindura ubusa. Kwicisha bugufi kwe kwasaga no gushyize inzitizi mu maso y'Imana, nyamara kwatumye imigambi yayo yose ibasha kuzuzwa. L'intérieur de Jésus et de Marie. Kuyoboka Maria by'ukuri bisaba gukora ubutumwa.